Nawe wabibonye. Umva, nabyumvise ibyo mwarimu uri kuvuga. Garuka, garuka, nabyumvise. Ngo wabonye ndi iki? Twaganiraga ku bintu. Wabonye ndi iki? Ubwira papa ukuntu uri. Ariko wowe ni ukubera iki uba ushaka kunteranya na chéri wanjye? Ni ukubera iki? Yewe, yewe. Ni ukubera iki uba Wagize ushaka uyu mukobwa. Oya. Nawe urabona uzagarukira. Uzagarukira he? Mbona ngewe uri kugenda imbere. Ese buriya isiko kari kwirirwa ntiwabonye ko agiye no kunkubita? Reka, reka. Yanjye dutangiye kunanirwanya, ndi kumva njyewe ibintu ndabivamo, njye dutangiye kunanirwanya. Turabona wansiga nkasigarana nande koko? Ubwo uzabona abandi bose ko azashima, ubwo njyewe ndo yanshima. Oya, ntabwo wabinkora pe, ntabwo wabinkora kuko ngewe naragukunze byataye. Yego rero wabiganizwaho siko, naho njye siko turi kunanirwanya pe. Nese Sinzi impamvu. Nese papa niwe ukunda wenyine cyangwa ukunda njyewe? Ese papa, ega ndagukunda, nawe arabizi, ariko wenda hari igihe wenda mutima ngo atanshaka. Oya, aragushaka, ahubwo sinzi ibimutera, nimba aba mu madayimoni. Ndetse umuntu akagushaka akagutera amabuye cyangwa ingone, akafata n'umuhoro ngo agiye kugutema. Nanjye ntabwo mbizi, nanjye mbibona nyine bibaye utyo. Ubwo rero ubwo uramuganizaho, naho ngo dukomeze, nawe utamuganije nta no kukureka none. Ntabwo Ese wajana wabinkora pe. umukobwa databukwe atari kubyumva? Nese arabyumva, sinzi ikibimutera. Nyine ugomba kumuganiza. Ngomba kubimuganiriza, ndaje mu kanya mbimuganirizeho, numve ikibura. Se wowe ibintu uri kuvuga urabona uri sérieux koko ugiye kunyanga? Candi serenda ka none se kuko uri kubona biri kugenda kuriya. Aya, ntabwo wabinkora kubera papa. Cyane. Ntabwo nabyihanganira. None ubwo turabikora ute? Aya, ntabwo nabyihanganira, ahubwo ngiye kumureba duhangane. Kundi none nanjye nakundaga yega, ariko siko wenda wabishaka, nicyo nanjye ndi kukubwira. Oya, kanjye kureba papa duhangane. Nubwo nakireka mani mfashe se ise abyange ise anyange, ntabwo nshaka ko se abona bwiko. Nese umukobwa uri gushaguza gushwana na se kubera umuhungu, ngo njye yazangorera ibiki? Ah, ibintu ndabivamo da. Ko se wowe igihe uba wanywereye amazi ntabwo urahaga? Ibi bintu buriya ntabiterura nkabijyana, kambijyane maze ndebe. Mana yo mu ijuru. Umukobwa nawe arananiye, ahubwo ashaka kwirirwa arateretana n'abagabo. Arananiye. Yego nyira Magaju we. Karame. Zana ibyo biryo hano. Nirire, ndanashonje. Ntabwo nabizana, reka, ntabwo nabizana, ahubwo mpereza n'iki gikombe, kimereze vuba vuba, niyo tirimusi yimereze, ndayishaka, ndayishaka, yimereze, yimereze. Gihe uba wanywereye amazi ntabwo urahaga, mba nagize ushaka no kunteranya no kuri chéri wanjye, na chéri wanjye ushaka kumunteranyaho. Ndashaka kuguteranya nawe. Ariko se wabireka, bireke nabyo Mbese kamijyana. Wiganye nyoko nawe? Ako maga. Wiganye nyoko. Ndanjerereza karuga nduzi. Ah, ntabwo nshaka, ntabwo nshaka. Chéri wanjye ushaka kumunkuraho umujyana he? Bamvunye ukuguru. Ko numva chéri wanjye ugiye kumuntwara, agiye no kunyanga. Bw'amacona ndi kubona hariya ejo. Amacinya se warayabyaye? Bago babyaye. Inde Abo wayabyaye? bashaka kujana umukobwa wanje. Nose Yaramagaje umukobwa wanje. Mba n'umukuru mwa. Aya, ntabwo nshaka. Ndakundi, ndakundi. Ariko se ubundi urukungu bita disco. Uzabura kumukubita ntuzanamuvuna. Nose se wowe ugiye kumunteranyaho, agiye no kunyanga, amaze no kubimbwira. Yaba yakakwangaga se, yaba yakamenya Ntabwo ubwenge. yabikora, ntabwo yabikora. Ndamwinginga, Tuzahora arabyemera. nzamubwira. Wowe uzashinjwa ku gasizi kuko mbonaga ariwe muberanye. Oya, ntabwo nshaka uriya niwe nihereye. Ngo nzane akapoma dutera wapfunya akaguru. Uzabaze wati, ntabwo nshaka, genda ukihereze nka kariya hariya. Ko gasezeraho. Bayo hano, bayo. Bayo. Uri gukebera se, uri gushakana? Eh? Uri gushakana? Oya, hari akantu ndari ngiye kubashaka. Icara hano umbwire. Oya. So wowe nabonye hano jura uri kureba amagaju. Ay, amagaju N'amakobwa ganje gaha. Nanjye ndi kumutoroka, ibintu bye byagoranye. Byagenze ute se? Ubwo namvise ari kugutuka. Icara ntuje urahagarara imbere ya somu ya ruzi. Yicara iminota 2 ariyo se. Ndawe. Agiye. Sinzi aho yorombe, icara. Icara ngugire inama Ay, z'abantu. Nshaka kugenda mo. Icara ngubwire. Oya, no nakwicara. Wabwira niba udashaka kubwira n'umukobwa wanjye. Cyangwa ko ngubwira amabi ukomeze utere. Nyine ngombwira iyo mukobwa wawe twananirwanye. Icara. Umukobwa nabonye ariko no kugukubita. Umva rero. Yazangorera iki? Mba ngubwire. Mba igihumbi ngubwire ukuntu umukobwa wanjye ameze. Ese wajana umukobwa ugira ukabona amafaranga mbabari barira nawe. Gukubita si ubukwe. Yakoze wenda nimba uramumva nengo reka ndari mumva umunsi gumwe nguha igiceri c'100. Umva se. Uriya mukobwa wanjye ni umujura. Arankubita. Ibiryo asanze ndetse arabifata akaja kubika. None se ubwo weho nyakwigendera nyakupfa ukabona bizagenda gute? Nanjye niyo mpamvu namwanze nyine, ndi kumutoroka none dore urambaga utumye nsanga kandi wanshaka azongera kumbona. Umukobwa we nabonye ari ingenzi. Nawe wabibonye. Umva, nabyumvise ibyo mwarimu uri kuvuga. Garuka, garuka, nabyumvise. Ngo wabonye ndi iki? Twaganiraga ku nzu z'ubuhinzi. Wabonye ndi iki? Ubwira papa wawe ukuntu uri Ariko mwiza. wowe ni ukubera iki uba ushaka kunteranya na chéri wanjye? Ni ukubera iki? Yewe yewe. Ni ukubera iki uba Wagize ushaka uyu mukobwa. Oya. Ushaka gukubita kose. Ngiye kumukubita ndagapfa, ngiye kumukubita. Umwumvise, umwumvise. Uyu musaza aranyendereza byatari. Neza arakwemeza ndari ndakoye ko gushaka. Ni papa, ariko Oya, yamure. uyu musaza mpara njye nzamwica, nzamwica, ni ukuri kw'Imana. Ihagurukire radiyo.